Ncuti bakunzi ba Bingwa News TV twongiye kubasuhuza tubane kaze mu biganiro ndetse n'amakuru twabateguriye aho muherereye hirya no hino ku migabane itandukanye y'isi ya Rurema duhereye muri Afrika abatwegereye mwiriwe mwaramutse biterwa naho uri abari Amerika abari Australia uburaya no ku n'ahandi henshi tutavuze abari mu biyaga mu nyanja nini mwese turabasuhuza ariko kandi twongera kubabwira tuti tubaye ikaze ku biganiro twabateguriye kuri mikoro ya mbere muri kumwe nanjye Magarambe Theodore ya kabiri ni mu Rwanda cyakasamu uyu munsi tukaba turi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 mwaka wa 2024 turi ku cyumweru rero reka tubifurize icyumweru cyiza kubagiye gusenga n'abatagiye gusenga tunabifuriza ndetse n'intangiriro nziza y'icyumweru dutangira mu kanya isaa sita z'ijoro Samu rero reka duhere kuri update zacu kuri inkuru navuze ngo uko iteye kose sinisha niyo mperaho muri Goma duhere muri Goma yego muri Goma hari ubugome bukabije bugenda bufatana intera noneho bashizeho ubanza uyu muntu ugiye kuvuga niba atari intera amwe FDLR n'ibindi byinshi wavuze ko ejo bashizeho gahunda yo gukubita icitwa umunyarwanda n'usa nawe wese mu mujyi wa Goma wazasenya amabotike yabo ngo bazagira gute uboherejwe na Kagame nyemeje ijwi ndishireho kugira ngo tubwire abantu ibyo tubabwira ko hari ubugome ndenga kamere buhari mbabarijwe iryumvikane wa kongomani tulamuke inji inaenda leo Kagame amemobilize mafo yote ya Rwanda juu aigabulie wa wanyarwanda wakuye tumikie hapa Goma na kama mnaona mabutike zote zenye ziko pale seniors ni mabutike za wale wa Nyarwanda ambao Kagame aliwapatia pesa puruvi wakuya tuesploate na wafinase wa teroriste Rwande wa M23 wenye wiko Ruchuru na wenye wiko Masisi. Kwa hiyo tunaendelea kuambia wale wa Nyarwanda wote kama kuanjia lendi hatupendi tena tuone zile butike zote za wanyarwanda zenye ziko kusinyers wale watusi Rwande wote wenye wanatoka ka Rwanda wenye Kagame aliwapatia makuta pesa za biji ya Rwanda purvi waki exploite Kongo na wafinanse wa M23 wote hatuwapendi kuanjia siku ya kwanza na kila butike ya mnyarwanda ambayo tutaona inafunguliwa tutaibomoa na tutaongeza kutupa vitu vyote nje kwani ni wale ndio wiko na finansia wa terrorists kwani ni wale ndio wiko na tesa Kongo njoo hatupendi kuanjia lendi na tukiwaona kila ambaye ni mtu anauzisha tomate iko na butike anauzisha maziwa tukimuona ni mnyarwanda iko na ile vitu tutamkamata na vile vitu tutavilunguza kwani hatupendi tena mnyarwanda hapa mkongo Urajumvise sana. Ati hari abantu twamenye ngo bari koherezwa yavuze ngo bari koherezwa na Kagame, President Kagame. Ibi bintu biratangaje. Ngo bari kuza ngo bakorere amafaranga muri Goma, ngo bohereze M23, ngo ejo ngo bashizeho gahunda ngo yo kubomora goma botike yose ngo y'abanyarwanda ngo none cyane cyane ngo y'abatutsi ngo apartire ejo kuwa mbere ngo nibyo bazakora urumva umurimo bateze gukora ejo kuva kera navutse goma na Gisenyi bagenderana n'ababana n'uyu munsi baragenderana barabana ariko wumva iyiroho mbi yateye aba basore babazarendo bafite umugambi ngo kugira nabi abanyarwanda bari mu mujyi wa Goma. Ako subwo su buryo bwo kugira ngo ahubwo bashaka uburyo basahura ibintu by'abantu. No gusahura no kugira nabi. Bitwaje ko ari abanyarwanda bari gusahura no kwirukana mu gihugu cyabo. Nabyo n'ubugizi gusahura kumanywa, gusahura kumanywa basigaye babikomerewe. Tugiye muri Safisha Mujida.
urumva ubwo si uburyo bwo kugira ngo bateshe umutwe abantu babasahura ibyabo babatwara ibyabo mukomezeje muri update iyi nkuru turaza kwigaruka ku buryo burambuye niyo turi buze gutindaho hanyuma rero tujye muri update mu mujyi wa Goma ngira mu mwabyumvise uko bihagaze ariko si byo byonyine wambwiye ko hari abantu 10 bafashwe bimeze bite ni muri gahunda ya safisha muji nkuko bisanzwe safisha muji wa Goma rero umuyobozi w'umujyi wa Goma na ku buyobozi bw'umujyi wa Goma bwerekanye abantu bise karama bandi abantu 10 harimo n'abasirikare ba FARDC n'abantu rero bafashwe mu mukwabo wo kuri iki cyumweru aba bantu bafashwe harimo abasirikare ba Congo harimo abasivile bitwaje intwaro mbese bafashe intwaro nyinshi cyane bafashe intwaro zirimo izicira umuriro harimo abantu bashimuta abantu abandi ubwo nama abandi ashimuta numva komiseri rero wa polisi Kapende n'umuyobozi w'umujyi wa Goma bavuze ko bafashwe n'intwaro zirimo bafashe intwaro zirimo PKM nize n'intwaro zirimo AKA ubwo ni yitwa izambunda za AKA n'amasasu menshi yego bavuze ko abasirikare rero bafashwe bagiye kugezwa imbere y'ubutabera bagezwe imbere y'ubutabera kugira ngo babiryozwe ubwo ni ukugezwa mu baba basirikare n'ubundi baragezwa mu butabera bwa gisirikare nuko byagenze nakubwiraga ko uyu mujyi ukomeje kwibasirwa n'amabandi nibyo byatumye bafata intwaro zingana gutya ariko izi ntwaro urabona ko zari zifitwe n'abasirikare sinzi niba wigeze ubona aya mafoto aya mafoto sinzi niba yakoreshwa ariko biragaragara ko ari abasirikare ba FARDC ndetse n'abazarendo nibo bafashwe nibo bafashwe kandi bafatwa na bene wabo ese baragezwe imbere y'ubutabera kandi nubundi ari abakozi ba leta biritwa ko ari M23 cyangwa bakorana nabo iteka ni yo turufu bakunze gukoresha wenda ubwo nicyo bari bukoreshe kugira ngo bahane ndabona imbunda nyinshi cyane no tubox tw'amasasu twinshi n'amasheni imbunda z'ubwoko butandukanye ziragaragara nibyo beretse itangazamakuru kuri icyo cyumweru yanga nibihangane no kugira nyine ngo bereke leta ko bari kuri mu kazi haranda ari muri Goma dukomeze nandi tukomeza handi tujye twakubitira za masisi ya mbere yuko dukubitira amasisi tubabwire ko Nyiragongo nta kibazo gihari Rucuru nta kibazo gihari Rubero nta byinshi turumva kuye iriya mpanuka tuza kugarukaho mu kanya dukubitira amasisi ejo FARDC iri kumwe n'ingabo z'u Burundi bashatse gutera kibabi na gisoma muri masisi basanga M23 ihagaze bwuma irabirukana gahira muri masisi naho haravugwa ibitero bya bazarendo bateye ibirindiro bya M20 ibyo byabaye uyu munsi mukanya nibwo ahitwa gahira ni muri masisi tujuru aba bazarendo bagerageje kuza kugaba ibitero biriya basigaye bakora bimeze nk'igicengezi ariko iteka basanga M23 ibiteguye ryamiye amajanja hanyuma ibirukaho ndetse ngo yabarashemo benshi kugeza mu kanya niko situation yari imeze bikurikiranye n'umuvandimwe uhatuye cyangwa umukoresponda wacu kuri inkuru y'ejo rero uko byagenze ni ngo ingabo z'abarundi bari kumwe na FARDC bashatse gutera kibabi n'umugambi bari bafite
iyikibabi ndetse na gisuma ni muri Masisi naho basanga M23 irari ngo bo bari bibwiye ko asigaye ngo abasirikare bake ba M23 bakaza bakaba humba humba nkuko babyivugira ariko byarangiye babirukankanye M23 irabirukankanira aha rejo uyu munsi rero nuko byagenze ndabona muri Masisi ndabona no ku munsi wejo no muri Rukopfu na za Kinigi umunsi wejo rwose ndabona hari imirwano ikomeye hagati ya M23 na Wazalendo biragaragara ko ejo imirwano ahantu henshi yaribasiye yari yahibasiye kabisa yari yahibasiye ariko uranyemerera tuze kugaruka nanone muri sake muri iki gitondo nanone abazalendo bagerageje kongera gusa n'abarasagura ariko ngo bashakaga kwambura abaturage ngo bari bavuye mu bice ibyo hirya za Minova kugeza undi bazi nimba babambuye ariko nicyo ngo cyari kigamijwe hanyuma tukiri mu mujyi wa Goma tukiri mu mujyi wa Goma ejo hari nanone amasasu yavuze ejo ku wa gatandatu havuze amasasu menshi mu bihe bya nimugoroba mu bice ruguru y'ikibuga cy'indege bivugwa ko nanone ari ibisanzwe bya bindi byo kurasa abantu bagahunga hanyuma aba basarindo barasahuye ngo basahuye amatungo y'ihene n'intama ndetse ngo baninjira muri farumasi aho ngaho batwara imiti ndetse ngo bari bashimuse n'ukora muri iyo farumasi ariko amakuru dufite ni uko ngo bongeye kumugarura andi makuru tukiri muri Noro Kivu hari n'impanuka y'ubwato yabaye ku munsi w'ejo imwe yahitanye abantu babiri ni bane bane ni babiri abandi babo buri burengero ubwo se nyine mu bwato iwa buri burengero ubwo warohamye sinzi impamvu babivuga warohama bakavuga ngo buri birengero n'uburyo nyine bw'amategeko y'imivugire ni nka biriya turi kumva ngo naufrage za biriya byabaye hariya bakavuga ngo babonye nko 29 ariko ku munsi w'ejo barashyinguye abandi 20 ejo bashyinguye abandi 20 ni muri Sud Kivu nari kuhagaruka babashyinguye iminova urabona ni imibiri n'uyu munsi iragenda iboneka umunsi ku munsi hanyuma igoma nanone iyi nkuru wayigarutseho hari nanone abantu umunani batawe muri yombi ngira ngo wabisome ariko ntabwo ari umunani ngo bamaze kuba icumi ni icumi bari bamaze kuvuga mu kanya ibindi turaza kubigarukaho abarobyi benshi cyane bafashwe n'ingabo z'i Bugande muri Lake Edward zabafashe kubera ko ngo abarobyi ba Congo bararoba bakarenza kugeza naho ngo barenze umupaka barenze umupaka barenga umupaka ngo berekeza muri side ya Uganda noneho babafashe bagiye kubafungira i Bugande uzirikane ko mu minsi mike ishize n'ubundi hari bamwe bari bamaze iminsi barafungiwe i Bugande umugaba mukuru w'ingabo wa Congo Chiwewe ageze General Chiwewe ibyamujyanye i Bugande noneho ajya ku kuganira n'umugaba mukuru w'ingabo wa Uganda bimwe mu byari bimujyanye byari birimo icyo gihe bose bahise babarekura aba nabo rero ndatekereza ko bafashwe ntituzi icy'itegeko riteganya ariko twabita ko bari barushimuse baje gushimuta amafi ku ruhande rw'igihugu cy'abandi
Samu rero wanyemerera tukamamaza tukaza tugaruka muri Kivu y'Amajyepfo ndetse muri Kongo muri rusange tuganisha ku ngingo nagira ngo tubaze kwamamaza niba ntayandi makuru. Amazina nitwa Kayitare Emmanuel, nkaba ndi umuyobozi wungirije w'ikigo cya Rome Motors and Transport. Nk'uko mubibona turi ku biro byacu bikuru hano ho dukorera kuri Sainte Famille mu mujyi wa Kigali. Ndabashuhuje rero abakunzi ba Rome Motors and Transport muri rusange, murakoze cyane. Rome Motors and Transport ni company cyangwa se ikigo gikora hano mu Rwanda. Dufite services zitandukanye dutanga hano mu gihugu ndetse no mu minsi iri imbere nk'uko tuzabibagezaho, hari izo tuzatangira gukorera hanze y'igihugu. Ariko inyinshi muri izo services higanjemo services z'ubukerarugendo ndetse n'amahoteli, hakaba higanjemo services za transport cyangwa se abifuza gukoresha imodoka nziza kandi zigezweho cyane. Tukagira nk'uko narimbabwiye hari ubukerarugendo bushingiye ku muco, hari n'ubundi bukerarugendo muri rusange, ndetse tukaba dufite n'amacumbi meza cyane ducumbikiramo abagana Rome Motors and Transport. Dukorera hano mu mujyi wa Kigali kuri Sainte Famille Hotel. Iyo uhageze hari station iri hepfo gatoya niho umanuka, naho ngaho dukorera ama office menshi cyane. Kuri telefone ushobora gukoresha nimero zitandukanye, hari nimero 0782 60 79 36 cyangwa se 0786 8765 61. Ndetse kandi numara gutembera uze wivuze ugane Prime Herbal Clinic, ivuriro rikugezaho imiti myiza cyane, imiti ikozwe mu bimera, ni imiti ikuvura indwara nyinshi zitandukanye, indwara zirimo imitsi, indwara zirimo diabete, umuvuduko w'amaraso ndetse na hemoroide, indwara zose zo mu nda. Uramutse urwaye igifunda kwinginze ngwino wivuze muri Prime Herbal Clinic. Rwose niba urwaye diabete, niba urwaye indwara zifata mu myanya y'imyororokere cyane cyane abadamu, uramutse ufite ibibyimba mu nda, ufite infection, ufite ibibyimba mu mabere, ndakwinginze rwose ngwino wivuze muri Prime Herbal Clinic. Niba urwaye uri mu mujyi wa Kigali, gana Prime Herbal Clinic aho iherereye Kimironko, inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School, ni hakurya ya etage ya Vision Restaurant. Uraza kuhabona ibirango bya Prime Herbal Clinic. Ariko kandi niba uri mu karere cyangwa se mu ntara, uri bubashe kugera muri ntara y'Iburengerazuba, uze hano mu mujyi wa Rubavu. Uraza kudusanga hano umuhanda wa Madepo, etaje iri hakurya ya Rete, ahantu hari farumasi. Hasi uraza kubona farumasi, hejuru uhabone ibirango bya Prime Herbal Clinic, niho dukorera aho ngaho. Ariko kandi niba uri mu mahanga, ndakwinginze uze wivuze, nurahamagara muganga, muganga gufashe hanyuma gukorera isuzuma, namara kugukorera isuzuma kohereza imiti, kuko dukorana n'urubuga DHL Express n'amaposta atandukanye, ndetse kandi dufite n'amadepo y'imiti aho ngaho. Ni imiti ikozwe mu bimera cyane, ibimera bitigeze bivangirwa, ni ibimera biva ku mugabane wa Aziya. Iyo miti rero irakuvura indwara zose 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 wizahazwa n'izo ndwara. Rero hamagara muganga kuri nimero zikurikira. Niba uri mu mahanga, ushyireho akamenyetso ko guteranya 250, umuntu ushyireho 7 8 8 9 9 0 5 7 6. Uwo ni muganga, urahita umubona neza rwose, arakwakirana yombi. Magarambe rero tubwire muri side noneho byifashe bite, hanyuma nyuma dukubitire muri Kongo muri rusange, turebe aho ibintu bigana. Ya urakoze cyane, reka duhere muri side, muri side Kivu, sorry, muri territoire ya Mwenga ahitwa Mikenke. Abaturage baratangaza ko babangamiwe bikomeye n'ingabo za FRDC zibatoteza buri munsi ndetse zikiba utwabo. Ibi babitangaje kuri iki cyumweru ndetse n'ejo kuwa gatandatu hashize, ubwo bamwe mu baturage bakoranaga inama n'ingabo zikorera muri ako gace ndetse na sosiyete sivile. Batangaza ko abasirikare ba FRDC bafatanya n'abazarendo bari muri ako gace, naho zari abamayimayi, bakiba inka z'abaturage
intama ihene n'andi matungo magufi ndetse umuturage waciye iryera ari kugenda wenyine baramufata bakamushimuta ndetse bakamwaka n'utwe. Ibi bikomeje gufata intera aho bamwe mu baturage basabye ko bakwimuka bakavanwa aho ngaho kuko ngo babangamiye bikomeye n'ubuyobozi bwa gisirikare burangaha. Twibutse kwa mu mikenke nyuma intambara abaturage b'abanyamurenge bagabweho n'ababembe n'abapfurero ndetse n'abanyintu abenshi muri abanyamurenge barahunga ntibyabujijwe ko aba baturage birwanaho ndetse ndavuga turi abanyamurenge birwanyeho bahangana nayo moko yose birangira abenshi bahunze. Nyuma yabwo baza kubaka inkambi bubakiwe na munisiko abariyo bahungiramo bose. Hari inkambi ariko bamwe bari batangiye gusubira mu byabo nibo bakomeje guhohoterwa n'ingabo za FRDC bafatanije nanone n'izi mayimayi za Yakutumba n'abandi bakorera muri ako gace. General Muhima wigeze kuyobora Minembwe ndetse akaba yaragize uruhare rukomeye cyane mu kwica abanyamurenge kunyaga amatungo yabo inka n'andi matungo magufi gusenya no kubatwikira ndetse akaba aya matungo yarafite amasoko menshi ayagurishamo bikaba binavugwa ko yubatse amazu menshi cyane akesha aya matungo mu mujyi wa Bukavu yaramaze yafungiwe ikinjasa ariko baramurekuye. Bakimara kumurekura rero uyu munsi bivugwa ko bamugaruye muri territoire ya Kalehe Iminova akaba ari uje gukomeza ngo inshingano zo witwa Mayanga wari uhagarariye abazalendo. Sorry. Uyu Mayanga rero kuva yabaho umusirikare mu buzima bwe nibyo avuga ngo ntabwo akunda gukiryera umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane umututsi. Ibi yari byivugiye ubwo yari mu Minembwe afatanije na General Bamundose ndetse n'abandi bitwa ngo ni bakatembo b'abakoloneli n'abandi benshi bamaze gusenya no kurimbura no kwirukana abenshi mu banyamurenge. Ubwo abaturage batangiye kwirwanaho uyu mugabo ntabwo yigeze ava ku izima kuko yigeze kwibasira abagore bakoze imivumbagatanyo bitewe n'abana babo bafungwaga ato na hato mu Minembwe. Iki gihe yabarashemo yicamo abagore benshi abazwi kugeza ubu barenga batandatu. Si abagore gusa yibasiraga kuko harimo n'abana b'abasore. Twatanga ingero za bamwe mu bapolisi yasangaga aho bibereye apfa kubona isura gusa akamwica. Abenshi mu banyamurenge bagiye basaba ko aba bajenerali bitwa Bamundose witwa Muhima aba bakatembo ba koloneli n'abandi benshi ngo bafatwa bagafungwa. Ibi byose byabwaga umugisha n'uwitwa Generali Yave nawe wafungiwe Kinshasa gusa ndeguriye inkuru sindamenye nimba baramufunguye cyangwa niba agifunze. Uyave niwe wari uyoboye aka gatsiko kakoranaga bya hafi n'interahamwe n'abandi benshi bari bagamije kugirira nabi abatutsi bo muri Norokivu abatutsi bo mu bwoko bw'abanyamurenge baherereye muri Sidikivu. Muhima rero bivugwa ko naramuka ageze ahangaha Iminova kugira ngo akomeze umugambi wo kujya gutera M23 bishobora kutazamworohera kuko ngo abenshi muri abo ngabo baba bamufitiye amakuru baba bamufiteho amakuru atari meza. Mu Minembwe umusore wakoraga mu byo gucuruza amakarite ndetse no kohereza amafaranga mu cyo bise M-Pesa ndetse na Airtel ndetse ngo akaba yakataga n'amatike y'indege mu kibuga cya Minembwe uyu akaba yitwa Semahoro ejo bundi kuwa gatanu nyuma y'isoko riremera mu Minembwe koloneli ukorera mu Minembwe nawe uyoboye ingabo yatanze itegeko ko uyu musore atabwa muri yombi. Icyo gihe yatawe muri yombi azira gusa ukwasa nta mpamvu n'imwe yigeze igaragazwa.
bamwe mu banyamurenge na umuryango we bashatse gukora imyigaragambyo hafi y'ingabo. Abaturage birwanaho barababwira bati nibatuze kubera ko bashobora kubagirira nabi. Gusa Imana yakinze akaboko, byavuzwe ko muri iki gitondo cyo kuri iki cyumweru aribwo uyu musore yarekuwe, ariko akaba yarekuwe amaze gutanga akayabuka amafaranga. Tunyarukiye muri Kongo muri rusange, hari ya nama ya Rwanda ejo yongeye guteranira i Rwanda, ikaba yarahuje ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga Angola, Kongo n'u Rwanda. Gusa ibyinshi muri inama asamu sinzi nimbari wamenya ibyavuyemo. Iyi nkuru rero ibyavuye mu nama byo byatangajwe bikeye, ariko nta kindi cyatangajwe nuko hashyizweho umukono. Washyizweho noneho? Yego. Ibi ngibi byatangajwe na Bwana Muyaya Katembe, yabwiye radio Urban FM ikorera mu mujyi wa Kinshasa ko mugenzi we minisitiri w'ububanyi n'amahanga Madamu Teresa Kayikwamba Wagner yaraye asinya amasezerano y'amahoro agamije kurandura umutwe wa FDLR ndetse na hazaza ha M23. Gusa Bwana Muyaya akaba yirinze kuvuga byinshi kuri ingingo ya M23. Muyaya rero yashimangiye ko FARDC igomba gutangira kurasa kuri FDLR ikaburirwa ikamburwa intwaro igasubizwa mu Rwanda, kandi ingabo za leta zizafatanya n'izindi ngabo, ariko atigeze atangaza amazina y'izo ngabo. Gusa yavuze ko ari ingabo z'akarere bizafatanya. Twakomeje n'amakuru atandukanye avuga hirya no hino muri Congo. Ngiye kuvuga nti nigeze no kubona ahantu bari kuvuga yuko hari kuvugwa ko na n'ibi ngibi Olivier Nduhungirehe nawe yaje kubikomozaho. Avuga ko aya masezerano noneho yashyizweho umukono. Amasezerano rwose agamije kongera gusubiza umubano w'ibi bihugu mo neza intege, ugamije kurandura FDLR. Nuko nibyo byonyine byatangajwe, nicyo kintu kiri kuvugwa hirya no hino kuri ibi biganiro by'i Rwanda. No kuvuga ko ingabo z'igihugu z'u Rwanda n'ingabo za Kongo zigiye gufatanya mu kurandura FDLR koko? Iz'u Rwanda ntazo bavuzemo. None bavuze zandi? Yavuze ko ari z'akarere zizafatanya n'ingabo za FARDC. Ariko ntigeze avuga amazina zako kare zizo yizo ngabo, niba ari Sadeke, niba ari se nta kintu yizo ntacyo babivuzeho. Reka inkuru turakomeza tuyikurikirane, wenda tuzayibagezaho makuru y'ejo mu gitondo ataha. Twakomeje n'amakuru yacu yo mu bice bitandukanye bya Congo. Hari ahitwa Mahagi na ni muri Ituri. Abantu 2007 bari mu kaga kuko hari imyuzure yatewe n'imvura idasanzwe yaguye hirya y'ejo, ngira warayibonye iriya mvura. Iriya mvura ngo muri aka gace ka Ituri ngo yaba yarasenye amazu menshi cyane asaga 2007. Abantu benshi bakaba badafite aho bikinga, imirima myinshi yarononekaye. Ndetse hari n'abantu ngo babiguyemo kugeza aya masaha ntibigeze bavuga umubare w'aba bantu. Amakuru yacu dushobora kujya no mu bihugu by'abaturanyi rero mu Burundi tutarava muri Congo ejo nahoze mbivugaho na Boni. Turi kuvuga ku myigaragambyo y'abarimu bari gutegura. Uvuga ngo ese kabarimo bari kwigaragambya n'abandi bakigaragambya, abaganga n'ibigaragambya haracura iki? Nkibivuga abaganga ndabona bateguye imyigaragambyo ku itariki 15 ba Congo. Abaganga mu bitaro bya leta bya Kinshasa bishyize hamwe
barasaba kongererwa umushahara bateguye rero imyigaragambyo no simusiga ni imyigaragambyo simusiga kabisa izahera ku itariki 15 ku 15 iki cyemezo cyafashwe ejo ku munsi wa gatandatu ubwo ni ukuvuga ngo bose bishyize hamwe bariyemeza biyemeza ko bagomba nabo kuzamurirwa imishahara nkuko twabonye abarimu nabo bari gushaka kuzamurirwa umushahara ababo ntibavuze umushahara bahembwa nkuko abarimu bavuze ko bo bahembwa 80 bo bashaka 500 ntago birigira ntago barigira batangaza amafaranga bahembwa nayo bashaka ariko imyigaragambyo yo bahiteguye abaganga iki kintu samukira komeye buri ari nzego zigaragambije twashira urwego rw'uburezi burya nubwo batajya bapfa kuruha gaciro rukomeye muri Kongo mu byo ku rwego rw'uburezi burya uri kwica abantu cyane uko hatari uburezi bw'ibanze nta dogiteri mwazabona ashwe ntanze ko zikomeye twazabona zo bakenyine kuri urw'ubumenyi ariko none iyo bigeze mu rwego rw'ubuzima ubuzima bwo nibaze umunsi umwe gusa umunsi umwe gusa abantu bajya kwivuza ku isi ni benshi cyane za miliyoni uhagaritse urwo rwego amasaha 5 ni nko guhagarika umwuka kuko ni nabo bidufashamo ni igitangaza rero nagira ngo wenda tusabe na leta nubwo itatwumva twebwe akazi kacu ni ukuvuga cyane yite kuri ico kintu ku neza y'abaturage yes reka turebe byibura imyigaragambyo bavuze ko ari imyigaragambyo izamara icyumweru niba itazagwamo n'abantu nabyo tuzabireba ariko ku mugoroba uweje wigeze kubukomezaho kukomoza kuri iyo nkuru ya Uganda na Kongo rero ku munsi wejo Kisekedi yahuye n'intumwa zaturutse mu buyobozi bw'ingabo za Uganda barahura baraganira baganira ku bijyanye n'uburyo barandura EDF muri Ituri muri bya bikorwa byabo bya Suja rero baraganiriye bishyira kera ndabona abanga bari bazanywe na Ciwe wari wabazanye niwe wari ubayoboye baragenda baraganira urumva rero nta kindi baganiriye ni ku mutekano wa Kongo ndetse n'uburyo bahuza imbaraga bakarandura uno mutwe wa EDF ukomeje kwica abantu Ituri n'ahandi komeje kuzengereza abantu uyu mutwe umaze kwica abantu benshi cyane ndabona ari byo byakozwe sinzi rero niba wari ugiye kujya mu Burundi ya reka nidushaka tube tugumye muri Kongo Burundi tuze kuhusorezaho muri Kongo turi buze kugaruka kuri uyu mugabo witwa Charles Onana wibasiye u Rwanda ntaco bapfa byukuri ushare wonana ngo ni umuntu ngo wigize inararibonye rikomeye akaba ari we ugenda avuga ko hatabaye genocide mu Rwanda ngo niba yaranabaye habaye duburi genocide ngo niy'abahutu yarabaye akaba ari umuntu ugenda akwirakwiza imvugo z'urwango akaba ari wandika ibitabo ko nta mututsi w'umukongomani ubaho akaba yenda avuga ko nta munyarwanda uvuga ko nta mukongomani uvuga ikinyarwanda ubaho ibi yagiye azenguruka muri za kaminuza zitandukanye ndetse kaje no mu mategeko ngo no mu historiye no mu nyamategeko ibi rero yagiye abyigisha muri za kaminuza za Kongo abyandikaho n'ibitabo ibitabo rero abandi barimo ba za kaminuza bagerageje kubikosora ariko nanone kubera ko burya ya umugisha ari umukuru w'igihugu aranamukundwa akaza ndetse bamuha n'amashimwe menshi muri Kongo kuko yatutse u Rwanda
ibi rero byatumye amwe mu matsinda y'abanyarwanda ari hanze mu gihugu cy'u Faransa baramureze umurega ingengabitekerezo no gupfobya genocide. Ejo bundi rero ejo niho yari yitabye urukiko rwe n'abakongomani benshi cyane, nyine n'ipfuko nyo nyinshi sose mu rukiko. Nanone yatutse umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, yaramututse cyane. Ibyo byose rero ni ingingo zigaragaza ko mu by'ukuri acubakira kuri bya bitekerezo bishingiye ku moko, bishingiye ku macakubiri, ariko nyine ari imbere y'amategeko mpuzamahanga. Tuze gutegereza uko bizagenda. Ikindi kivugwa muri Congo ni uko i Kinshasa abantu 9 bakomerekejwe n'inzu y'igorofa yabaguyeho. Ibi byabaye ku munsi w'ejo, aho abaturage baranitambukiraga igorofa barimo bubaka ikirarimuka yitura ku bantu, hakomeretse 9 kugeza ubu ntawe turamenya bavuyemo umwuka. Dusoreze kuri inkuru yo mu Burundi, aho umupadiri yashimuswe kugeza ubu bakaba bataramenya nimba abamushimuse bamukuyemo umwuka cyangwa niba akiri muzima. Iki cyumweru rero mu Burundi hose muri za kiliziya ndetse no mu nsengero bakoze icyumweru cyo kumusabira, kugira ngo ahari Imana yoroshe imitima y'abagizi ba nabi bamurekure. Ayo rero niyo makuru twabashije kuzenguruka hirya no hino turayatabura muri iki cyumweru. Unyemere rero mu kanya tuje kuri ya nkuru y'imvugo z'urwango ziri mu mujyi wa Goma, tuje kuzihuza n'izizashaje Onana. Yes, wumvise rero uriya muntu uri Goma bavuze ngo bagiye kwica abantu gusahura amabotike ngo y'abantu bose bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ibi bintu urayibona mu yenderwamo n'inderwamo y'urwango n'ubundi bafite. Nubwo ibi biganiro by'i Rwanda byakomeza FDLR igasenywa, ariko abanyarwanda bariyo n'abavuga Ikinyarwanda ntabwo bazagira amahoro. Kandi mu mujyi wa Goma hakorera abanyarwanda benshi pe, nabo bavuga Ikinyarwanda usanga ari benshi, ariko baribasirwa cyane. Rero sinzi ikintu leta ebyiri zizakora, iy'u Rwanda n'iya Congo, gushyiraho uburyo bw'imigenderanire nk'uko byari bisanzwe, ariko babanje gukemura ibibazo. Urumva iyi nama irakemura ibibazo by'umutekano hagati y'u Rwanda na Congo. Reka turebe ese koko biraba gusenya FDLR gusa cyangwa biraba kugira ngo umutekano wongere ugaruke, n'umubano wongere ugaruke hagati y'u Rwanda na Congo. Izo mvugo zihembera urwango zo kwanga abanyarwanda zishobore kuba zavaho abantu bisange bose. Sinzi niba koko ibyo bintu bizabaho, ariko nicyo kintu gikenewe cyane. Tugahahirana hariya ni mu bavandimwe, hariyo imiryango myinshi y'abanyarwanda, imiryango yacu, kandi nabo hari imiryango yabo myinshi iri mu Rwanda, kandi mu Rwanda baratekanye. Rero hagira igikorwa kabisa ha muri leta ebyiri. Ma ibyo birahuye ariko ibi bitekerezo nagira ngo wenda tubanze tuburire abanyarwanda bambuka Goma kuri umugambi wamaze gutangazwa n'aba bagizi ba nabi kubaza basenyera amabotike bazagira bate. Ntabwo abanyarwanda bambuka Goma gusa, n'abakongomani bambuka mu Rwanda ari benshi kurusha n'abanyarwanda cyane. No mu kanya nari mu modoka araho nari mvuye twaje yuzuyemo abakongomani. Urabyumva cyane rwose. Ni ukuvuga ko habeho kubahana. Ujye kwanga umuntu ntibisobanuye ko utagomba no kumwubaha. Kubera ko mugomba kubana uzagenda kose.
Goma ni umujyi ufatanye na Gisenyi. Uko byagenda kose bagomba kubana mu mahoro ku neza y'abaturage. Yego. Ariko bamwe mu baturanyi bamwe yego byumvikane neza kandi bake cyane. Kongomani n'abana beza pe. Tumaze tubyumve gutyo. Ni beza. Nana abantu bazi kubana n'abanyarwanda ni beza bazi kubana. Ariko buri wese yaje kwisanga isanga atuye kandi yitwa gutyo. Hari imipaka ya politike, hari imipaka yiki, ariko uburyo bw'abantu barabana, barashingirana, baragenderana, bagera gute. Gusa twaje kugira ibyago muri ibihugu byacu byiyaga bigari, hadukamo ikintu cy'urwango kigenda gifite n'inkomoko mu bakoloni. Gifite n'inkomoko muri aya moko. Moko ya niba nahari yakagombye kutubera ubukungu cyane, ntabwo yakagombye kutubera ikibazo. Bifite n'inkomoko mu mateka y'ibihugu. Uyu munsi bifite ingaruka zikomeye ku muturage. Abaturage baragendana ikintu cy'ubwoba, baragendana ikintu cy'urwikekwe, baragendana ikintu cyo kwishishanya. Umuturage yurira moto hari aho yemerewe n'atemerewe kugera. None bigeze kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda byo mu mujyi wa Goma ni kindi kibazo. Ni kibazo kandi bavandimwe bari Goma tubabwiza ukuri bizabagora gutandukanya umukongomani uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda n'umunyarwanda piri. Ibyo byo bizabagora mu mateka yanyu yose kugeza isi irangiye. Nta nicyo muteze kuzasobanukirwa kuko bahuje imico, sibyo? Bahuje. Njyewe rimwe na rimwe nkunze kuba gutanga abageni mu bukwe. Yego. Urumva? Nakubwiraga ko nkunda kuba muri izo gahunda z'ubukwe. Mu mujyi wa Goma njyayo, mu mujyi wa Bukavu najyagayo. Ndetse n'abantu benshi rega bakorerayo hakurigiriye benshi cyane. Icyo nshaka kuvuga ni ukureba uburyo muri cadre sociale usanga ubukwe bwabereye hano Gisenyi ari ubw'abantu bigoma, ari ubw'abantu bigoma. Yego. Usanga uburyo ubukwe bwabereye Goma ari ubw'abantu b'abanyarwanda. Hari abageni bava hano ku Gisenyi cyangwa ahandi ukajya gushingirwa n'abakongomani. Hari abageni bava muri Kongo bakaza gushingirwa mu Rwanda. Ibyo si normal, birazwi cyane. Njyewe nanditse igitabo, igitabo cyanjye ndangiza ishuri. Urumva? Memoir. Yego. Nanditse relation de voisinage entre les Gomatraciens et les habitants de la ville de Gisenyi. Yuniyoka ako titre ni yindi nini cyane. Ati imibanire hagati y'abakongomani ka ya Goma na Gisenyi. Icyo gihe twasanze abaturage babana neza ijana ku ijana. Abona bajije hari hakiriho ibibazo. Oya, banza ureke izika, niyo ngiye kugeraho. Icyo ubajije nahise ncyumva. Abaturage babana neza ijana ku ijana. Yego. Urumva? Jya mu madomene yose. Icyo gihe twasanze, icyo gihe ni kera. Hari abanyeshuri basaga ibihumbi bambukaga umupaka bajya kwiga Goma. Yego. Hari abarimu 600 bambukaga umupaka baza kwigisha mu Rwanda. Urumva? Yego. Guhera muri maternelle, primaire, secondaire za kaminuza. Hari abanyeshuri bambukaga bajya Goma. Hari n'abarimu bavuga Goma baza kwigisha hano
mu Rwanda mu bigo by'amashuri bitandukanye iyo ni ka ya mbere aho tugiye muri education gusa abacuruzi hari ama cooperative 57 ahuza abakongomani n'abanyarwanda bari kumwe bakorera hamwe cooperative y'abacuruzi b'ibitenge cooperative z'urubyiruko cooperative y'abakoferi kasanga zose zirahura umva n'abamayibo bose kubahura kubgabo urabyumva ndetse n'abarwaye mu mutwe ntabwo twabibagiwe wasangaga umusazi ni San Frontier abo twita abasazi abarwaye bo mu mutwe abarwaye bo mu mutwe ugasanga abarwaye bo mu mutwe bagoma baje gusarira igisenyi nabagisenyi bagiye gusarira igoma ariko nyine agasara mu kinyarwanda ndagasara mu gikongomani bavuga cyane abandi bagira ubwo n'ubushakashatsi twakoze icyo gihe tuza kujya muri iyo cadre sociale nahereyeho y'ubukwe byibura buri cyumweru urumva mu mujyi wa Goma buri cyumweru haberaga amakwe atari munsi ya 30 ahuza abanyarwanda n'abakongomani n'uyu munsi nuko biba bimeze byinshi cyane reka tujye n'uyu munsi abanyeshuri benshi basigaye biga yirika yego na Zaratius baza kwiga bavigoma nuko rero tuzatubwira abahandi babanze bumve gisenyi nago mibyari byo none tugiye n'abaforodere abacora chora yego nabo bafite uko babana birumvikana tuje n'abanyatubari urumva hari abakongomani bayinvestisa hano mu Rwanda hari n'abanyarwanda baje kuinvestisa muri Congo ibyo byabagaho tugiye mu bantu bafite imirimo abakongomani bagiraga imirimo hano abanyarwanda benshi bagiraga imirimo muri Congo n'ubu birahari cyane rwose urabyumva turabivuga ukuri kwambaye kuri abanyapolitiki hari cooperative hari association ihuza ba meya b'imiki ba guverineri tugiye no muri no munzego z'ihande buri meya wa Rubavu na meya wa Gisenyi ubanza kumwaka bagombaga guhura gatatu cyangwa kangahe bakaganira meya wa Rubavu na meya wa Goma na ba guverineri nuko izo ni cases ziyari za migration ndi zisiba kuganira ugiye kuri Grande Barriere na Petite Barriere umukongomani muri migration yiciye muri uyu muryango umunyarwanda muri uyu muryango uteresha ugahita utanga muri ndi dirisha iriya nzu ya Grande Barriere nini cyane yego buriya ni nzimwe ni ya Kongo ni y'u Rwanda bifatiye hamwe n'umutera nkunga wabyubatse n'umwe mu kiyaga cya Kivu bararoba bamwe ugasanga rimwe na rimwe bamwe bayoboye kuri cyane abakongomani bakunda kuyobera ku Rwanda rw'u Rwanda bakafata bakabasubiza iwabo ni ukuvuga ko ijana ku ijana barabana ikibazo kiriye rero nicyo wari ugiye kubaza en cas de conflit sibyo igihe kimirwano ikunze kuba hagati y'abakongomani n'abakongomani kubera ko hazamo baba ndavuga no kinyarwanda ibi byose byitirirwa u Rwanda urabyumva ndabyumva cyane aba bantu bavuga no kinyarwanda bakorera igoma kuva na kera atari mwintuza iyo bashwanaga na mugenzi wese wewe umunyarwanda ntabwo ari byuwereka abantu bajye babyumva neza bamenye n'amateka njye nkubwira ngo nigeze kujyana na ministre imba Burkina Faso sinjye twajyanye nyina gende umunyamakuru tumukoresha interview kwera kwicyugiye umunyamakuru twari turi kumwe ari njye bavugaga agafaransa barambwira batari ko niwe umukoresha interview tuvuga tumukoresha interview hanyuma abandi barimo bamwereka icyo gihe kirere cyari kimeze neza cyane
turi kurangiza ya misozi ya za Minova za Masisi ziri ya za Sake iri ya za Rucuruzi turi kurangiza ya misozi baramubwira ngo nibuka n'abaguverineri b'imiji y'ibi bihugu ibihugu byinshi bya Afrika bari bahuriye hano rwafu bameya b'imiji barabereka ngo hariya hose muri kubonereje murebesheje ijisho abantu batuye hafi 70% bavuga urimo kinyarwanda ati ce n'est pas possible abazungu birirwa basakuza bashaka kubigira nkana cyangwa ariko bataza amateka yakakarere oya barakabaraya bivuze kugira ngo mpere kuri ibi ngibi uyu muntu w'umutima usa n'uwiki ariko tuzanira umutima wanduye mutima wanduye rwose tangira ngo no ngo nyarwanda wote wiki niki rani shari iriya ni shari si shari gusa no shari ry'urwango izi nterahamwe rero zemaze guhungira hariya zigishije ibindi okay. Zitangira gukora mwizi izi valere zose nziza ningo kwa ufite igisheke kwa gikanja ibintu byose barabimira bashaka ngo abantu basigara ari bya bikatsi mwabakongomani mwe murashaka ngo mwe bikatsi by'ibisheke bya kanjije bwa buryohe bwo kubana nabandi bwatumye mukira bwatumye mugira gute mu bakamaza umugira gute mu bujugunye ngo kubera ko ngo FDL yavuze izi ni FDL ziza n'ingenga bitekerezo ngo bazasenye ngo mbabutike ngo y'abanyarwanda ngo bazabagira gute ngo bamenye ngo kiniki ngo boherije ngo ye ngibi rero ibyo tubabwira ngo intandaro izatuma intambara zitarangira n'umunsi n'umwe n'izi discrimination n'izi nepotisme segregation n'izi biki byose mwahisemo kubakiraho bigaragara ko niyo bazana za Rwanda igihumbi ariko IFDL bavuga ngo bagiye kuzahisenya ni byiza cyane simpinyura ibyo abakuru b'igihugu bagiye no kuzasinyira wende bwa abandi babisinyiye ariko FDL saka kanwa gusa ni yingenga bitekerezo igomba kurandurwa mu mitwe no mu mitima y'abantu cyane rwose icyo nyitekereza cyane twakomeza uko nge nuko mbyumva nuko bimeze nago FDL ari abantu tureba ahubwo ni yingenga bitekerezo yamaze kubiba mu bakongomani ningenga bitekerezo kandi ikomeje usibye ne muri kongorega nahandi hose bari abantu bose bagiye bakuze genocide mu Rwanda ahantu hose baba barageze bakunda kugenda ingenga bitekerezo bayibiba babiba imvugo z'urwango zibasira umuntu n'inyoko muntu kumva ni ibintu bitari byiza yaba imana yaduhaga urukundo kabisa urukundo rero ni rwogere rwogere abantu bose bafite ibi bitekerezo ne basubize niba bisubize nibaje kubihamba niba bishingure niba bishingure babikwike bikongoke ubundi tubane mu mahoro ubundi tubane mu mahoro uko ifite amahoro uhaha neza yego dore amakoperative ibyo bituruke mu Rwanda bijye muri Kongo bijye muri Kongo muri Kongo tuzana ibindi uhahirane ni uri urumwe n'umusingi w'iterambere cyane kandi burya iteka nta muntu utazakenera wundi burya nakana k'imyaka 2 iyo twasigaranye mu rugo sibyo hari giye ukabwira utariko genda uzanire iriya sahani cyane uko byagenda kose umuntu akeneye undi uko byagenda kose igihugu keneye ikindi sibyo nibi mufunga imipaka ngo mugeze saa 9 ntabwo ari urwanda ruzabihomberamo ahubwo nimwe muzabihomberamo kurusha cyane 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 yes tugane ku musozo katugane ku musozo ni nama twagiraga abakongomani kuko abanyarwanda rwose bari hariya hantu ndabona bagiye kubabara cyane sinzi niba ubuyobozi bwo muri Kongo buzimvovinga cyangwa zo buzajya muri iyo mikino y'abantu badafite umutima muzima ariko birakwiye yuko twese dufata dusenyira umugozi umwe tugashyigikira amahoro n'umutekano yeah
abakora biriya rero nabo bahisemo nabi byanze bikunze ibi nibyo byatumye M23 ifata imbunda ifata intwaro kugira ngo ihangane n'ibyo bibazo bibangamiye cyane cyane ko ari nacyo kibabaje iyo bihawe umugisha na leta biriya bitekerezo bigahabwa umugisha na leta nimugende ibyo mugize mubikore muri abapatriote muri ba nationaliste muri abantu b'abagabo nimugende musenye mutwike kandi musenyere bo mudahuje amazuru mudahuje ururimi mudahuje imyumvire mugende muhagirire nabi icyo gihe rero birangira n'ubundi mwese bibagize ingaruka. Wakoze cyane Magarambe Sam, ndagushimira dushimira n'abaduteze yombi dushimira na Sam ku wanga bw'ibyuma ariko kandi duhe pole Maisha ya Maisha arwaye ariko ari mu bitaro dukomeze tumusengere arwariye bashaka kumusura arwariye i Kigali ariko dukomeze tumusengere duhe pole na madamu n'abana ariko mukanya tubashe kuvugana nawe uyu munsi ashobora gusohoka mu bitaro Imana ishimwe ko atangiye koroherwa mu minsi mike turaba turi kumwe nawe tukomeze tugira ibihe byiza kandi Imana itube hafi icyumweru cyiza.